Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Turirimbire Yesu, tumubyinire. Yesu yaratsinze. Amen. Yaratsinze, Yesu yaratsinze, yaratsinze Yesu mwana w'intama nzima. Yo yaratsinze, yaratsinze Yesu mwana w'intama nzima. Yaratsinze, yaratsinze Yesu mwana w'intama nzima. Yaratsinze, Yesu yaratsinze, yaratsinze Yesu mwana w'intama nzima. Mwami yaratsinze, yaratsinze Yesu atubyukije amahoro. Yaratsinze, Yesu yaratsinze, yaratsinze Yesu mwana w'intama nzima. Yaratsinze, Yesu yaratsinze, yaratsinze Yesu mwana w'intama nzima. Yaratsinze, Yesu yaratsinze, yaratsinze Yesu mwana w'intama nzima. Yo yaratsinze, yaratsinze Yesu mwana w'intama nzima. Yaratsinze, Yesu yaratsinze. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaratsinze umwami, yaratsinze urupfu, yaratsinze igorogota, yaratsinze muri iyi si. Yesu yaratsinze, yaratsinze Yesu yaratsinze, yaratsinze Yesu mwana w'intama nzima. Amen. Zaburi 118 umurongo wa 16. Zaburi 118 umurongo wa 16. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gushyizwe hejuru. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gukora iby'ubutwari. Amen. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gushyizwe hejuru. Amen. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gukora iby'ubutwari. Iki cyumweru ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gushyizwe hejuru. Uyu munsi ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gushyizwe hejuru. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gukora iby'ubutwari, gukora iby'ubutwari. Aho turi bujye hose gukora iby'ubutwari. Muri iki cyumweru gukora iby'ubutwari, ku mazina yacu gukora iby'ubutwari, mu kazi kacu, mu mirimo yacu gukora iby'ubutwari. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka tuguhuje n'ukuboko kwacu kw'iburyo, kugira ngo natwe ukuboko kwacu kw'iburyo, amaboko yacu nituyahuza n'ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka, natwe turakoreshwa iby'ubutwari. Haleluya. Natwe amaboko yacu arashyirwa hejuru, kunesha arashyirwa hejuru, gukora ibitunganye arashyirwa hejuru, kurangiza ibyo tugomba gukora, kubishobora. Haleluya. Kubashishwa byose nawe kubera ko amaboko yacu azaba yahuye naye. Haleluya. Aho twananirwaga turakora, dukomeze mu mubiri no mu mwuka. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gushyizwe hejuru, gushyizwe hejuru y'imitwe yacu, gushyizwe hejuru y'ibyaturwanyaga, gushyizwe hejuru y'aho twananirirwaga, gushyizwe hejuru ngo ukuboko kuturinde, kugendane natwe. Haleluya. Gushyizwe hejuru ku Imana yiyubahishije. Haleluya. Ibindi byose byaducishaga bugufi bikavaho, bigakorwa n'isoni ari byo, kubera ko ukuboko k'Uwiteka kwaje kwishyira hejuru. Ibyaducishaga bugufi bikava mu nzira, Uwiteka akadushyira hejuru, kubera ko ukuboko kwe kuri hejuru yacu. Kandi uku kuboko kugakora iby'ubutwari, kugakora bya bindi bikomeye tutatekerezaga, kugakora bya bindi tutiyumvishaga n'amatwi yacu. Umwami ahimbazwe. Reka dusenge, tubwire Data wa twese ngo ukuboko kwe kwishyire hejuru, gushyizwe hejuru ku buzima bwacu, ku mazina yacu, mu mibereho yacu, mu munsi wacu, kuri buri saha y'uyu munsi. Ukuboko k'Uwiteka kuyibeho hejuru, aho tujya hose, mu magenda yacu, mu magaruka yacu, mu byacu n'abacu. Au nom de Jésus. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka gukora iby'ubutwari. Haleluya. Yaratsinze Yesu. Turashimira Uwiteka wamuduhaye.
ukuboko kwawe Mana. Uwiteka we, ukuboko kwawe kongere gushyirwe hejuru kuri twebwe, kongere kuramburirwe. Haleluya. Mose yarambuye ukuboko kwe kwari gufite inkoni, icyari ikigerageza Abisirayeli babonaga imbere yabo cy'inyanja, inyanja isadukamo kabiri, kubera ko ukuboko kwawe kwari kuri gukorana no kwa Mose, birakemuka. Natwe Mwami, ukuboko kwawe kujye hejuru yacu, ibyari nk'inyanja imbere yacu havemo inzira, tubonemo inzira. Ukuboko kwawe kw'iburyo kujye hejuru yacu, kuturinde uyu munsi, muri ibi bihe, muri uku kwezi, muri iki cyumweru, imyaka yacu dusigaje kubaho. Ukuboko kwawe Mwami gushyizwe hejuru, gushyizwe hejuru. Andi maboko yose yari yaradufashe aturekure, kubera ko ukuboko kwawe ariko konyine kwemerewe gushyirwa hejuru yacu, kuba hejuru yacu, kwishyira hejuru mu buzima bwacu. Ni ukuboko kwawe gusa. Haleluya, haleluya. Ukuboko kwawe Mwami gukora iby'ubutwari ku buzima bwacu, mu mateka yacu, mu mibereho yacu, kuri uyu munsi, kuri buri saha y'uyu munsi, gukora iby'ubutwari mu mirimo y'amaboko yacu, gukora iby'ubutwari Mwami. Ukuboko kwawe kw'iburyo kugumye gukore, kugumye gukore mu miryango yacu, kugumye gukore mu rubyaro rwacu, mu bana bacu. Ukuboko kwawe kw'iburyo gukora iby'ubutwari Mwami Yesu, ndetse birenze bimwe tutatekerezaga, kubera ko ijambo ryaratubwira ngo gukora cyane ibiruta ibyo dusaba. Haleluya. Ukuboko kwawe kw'iburyo kugumye kwigaragaze. Ni igihe cyo kubarura imirimo, ni igihe cyo kongera kukubona Mwami, cyo kongera kukubona bundi bushya. Turi gushima ko twakonye, turi gushima ibyo wakoze. Ni igihe kandi cyo kongera gukora kwawe, ni igihe wahagurutse ngo ukore, ni igihe cyo natubwiye ngo wicaye ku ntebe uca imanza kandi wambaye icyubahiro cyo ukuboko kwawe kw'icyubahiro kutwubahishe. Haleluya. Aho twari dusuzuguwe, aho twari tunaniriwe, icyubahiro cyawe kitwubahishe. Ukuboko kwawe kw'iburyo kugendane natwe, ukuboko kwawe kw'iburyo kuvunagura andi maboko yose yaradufashe, ugatava ku Mana atari y'umwuka w'Imana. Haleluya. Ukuboko kwawe kw'iburyo kuvunagura imyambi yose bari baturashishije, ukuboko kwawe kw'iburyo kudutsindishiriza imbere n'inyuma. Haleluya. Iburyo n'ibumoso. Ukuboko kwawe kw'iburyo kutuburanire, ukuboko kwawe kw'iburyo gufunga amadosiye mabi yaraturiwo, inzandiko mbi zari zituri. Ukuboko kwawe kw'iburyo gufungura ibyiza, gufungura ibyari bifunze kuri twe. Ukuboko kwawe kw'iburyo kuduharurira inzira, ukuboko kwawe kw'iburyo kwa kundi gukora iby'ubutwari, kutunyuzeho abadayimoni batazi, aho abantu batazi. Iyo hari izindi nzira, hari izindi nzira, hari izindi nzira zitazi, hari izindi nzira abantu batazi, hari izindi nzira abadayimoni batazi, ko bari bazi ngo ibya mbere byarapfuye, ibya mbere byarafunze, ariko hari izindi nzira za ukuboko kwawe kw'iburyo kwaducishamo, tugatabarwa, tukagera ku misozi yacu y'amasezerano, tukanezerwa, kukadushyiriraho izindi nzira. Ukuboko kwawe kw'iburyo ni gufungura inzira, ni gufungura inzira, izindi nzira. Iki gitondo ukuboko kwawe kw'iburyo kube kuri buri saha, kube mu mirimo yacu, tuguhuje n'amaboko yacu. Ukuboko kwanjye Mana nguhuje n'ukuboko kwawe, ukuboko kwanjye kw'iburyo gufatane n'ukuboko kwawe Mwami, maze ibyo nkora bikunde, byemerwe wera uyu munsi mu buzima bwanjye, mu buzima bwacu. Ukuboko kwawe kw'iburyo kudukorera iby'ubutwari, natwe dukora iby'ubutwari, tuneshe, kubera ko Kristo yaranesheje, Yesu yaratsinze. Ukuboko kwawe kw'iburyo kudutsindire, kudutsindire hafi na kure, kudutsindire mu izina rya Yesu. Ukuboko kwawe kw'iburyo gushyizwe hejuru Mwami, ndabyatuye. Ukuboko kwawe kw'iburyo gushyizwe hejuru, ukuboko kwawe kw'iburyo kudukoreye iby'ubutwari. Urakoze Yesu kuwazanye ukuboko kwawe kugira ngo kukorane natwe. Urakoze kubw'ukuboko kwawe kwiza, amaboko yawe meza, amaboko yawe meza Mwami. Haleluya. Urakoze Mwami. Amen. Mwuka wera w'Imana. Haleluya. Ukuboko kwacu no kw'Imana bikorane, maze usohoze icyo Imana yagambiriye, tukibonesha amaso yacu, kubw'ukuboko kwawe kwiza Mana, ukuboko kwawe kwiza Mwuka wera. Haleluya. Amen. Shalom. Umunsi mwiza. Byuka usenge, zinduka usenge, kora share, abantu ugira abo byukije nabo bisengere, kandi ukore na subscribe niba ari ubwa mbere. Shalom.